Sohoka sha. None se man, ubu aka kanyusi nsohora nk'imbwa man? Ntagusohora, fata n'utwaye ugukira vuba. Man, na keke yanjye waraye uriye man? Nayiriye. Nsohora. Bwahese sha, kariya kantu nakariye None bwahe. se man, kaze nkubaze ubundi, ubu tuvugana kamubaza akabazo kamwe. Eh, Ubu nta nsohoreye kibazo. iki man? Mu gitondo ndahaha, saa sita nkahaha, breakfast zose Mbese man, ni jyewe uziha. Ntabwo uzi ikibazo nagize man. Ikihe kibazo? None niba nari mfite akazi bakanyirukana, urumva, none ejo bundi nagiye kureba na kakana nitaga. Akahe kana? Kakandi kari hirya, urumva, niko kabwira ngo kanguze wenda nka 2 wenda nze tube dukomaje kuyo kwishyura inzu. Nyine nsanga nako kararaburije mwana. Uzi ngo ndi kukumva rero. Man, wanyumva man? Hafi ntabwo ndi kukumva, wanaheka utwawe wana. Umva nyine nkubwire. Heka utwawe. Umva, ariko tukumvikane musaza. Numvikane nawe, ngana nawe. Nyine kuba tutangana, ariko twabanaga man. Ninde wishyuraga inzu? Twayishyuranaga twembi. Njye nawe twishyuranaga inzu. Twishyuranaga inzu man, ntabwo Werukaga twishyuranaga. kwishyura ryari? Yego, harashize nk'umwaka, ariko Ngaho ndagaswe, ngaho nyuma umwaka, wallahi umwaka. None se man, umwaka ni mwinshi? Reka man, ushobora no kwisubiraho kazi. Umva nyine nkubwire. Man, keke yanjye warayiriye. Nta keke yawe nariye wa. Nimugoroba nagukoreye. Ninde wayikuguriye? Ninde Nimugoroba. wayikuguriye? Mwese ntiwayiriyeho? Ninde wayikuguriye? Kandi bro, wari kubyisiga. Ariko ni jye wayikuguriye. Uzi ko nta mafaranga Ni jye wayikuguriye. natanze, sinatanze amafaranga man. Harya nagukoreye birthday? Nayigukoreye. Umva nyine, kanze nkubwire man, ibyo bintu reka tube tubyihoreye. Noneho ukuntu ibintu bimeze, narumvishe nyine hariya hirya ngo hari ikimera nyine kiba gikeneye abantu nyine. Icyo kima. Urumva? Mva. Noneho Ndagaze. ni ukuvuga ngo njyewe njya gushaka ukuntu noneho njyewe ndacyegera. Ngo bakigire ute? Ngo bakigire ute? Umuntu ugicomeka nyine. Nibyo wirirwamo ukaza undi. Oya, ntabyo kubyirirwamo. Ibyayo uranywa imigati ukavutura se bro? Noneho kaze nkwereke kandi gashuwa ka nyuma. Reka mbe ndanditse hasi. Sibyo? Agaki? Agashuwa ka nyuma. Agashuwa se? Udushuwa ni udukisha. Nyine andi Ndagutobora, ndagutobora. Umva nyine, Ndagutobora. andi mahirwe ya nyuma nyine. Umva, Amahirwe yacu. n'umujinya man, yego ndabyumva barakaye, urumva, ariko reka nze ngusabe andi mahirwe ya nyuma, urumva? Urabona, hari ukuntu nazaga, urumva, ukemera ukancumbikira, sibyo? Noneho ukanangaburira. Noneho reka dupfushe, urumva, noneho njyewe nzajya mba hano, urumva, inze indye, nindangiza ndyame gusa. Subiramo, subiramo. Turashize noneho. Oya, nakunaniye niba noneho njyewe Kwanza pfukama aho ngaho nzajya sha. ndaza. Pfukama aho ngaho papa. Uwabona uri gupfukamisha umuntu Urapfukama, w'umugabo, nagupfukama. uwabona uri gupfukamisha umuntu w'umugabo Turashize noneho. yagira ngo Urapfukama, nagupfukama. Nubwo nabaga mu nzu wishyuye, ariko man, nanagenda man, ibi Genda nabitanze man, man, cyaho man, nabirenze. cyaho man. Ibi nabirenze. Cyaho man. Keke yanjye urayiriye, none uri kumpa ibikarito. Ndayiriye Man. man, ndayiriye. Keke yanjye urayiriye, none uri Genda kumpa mwabo ibikarito man. bapfubuzi sha, genda mwabo bapfubuzi. Umva nyine, mubwira Wambwa. kandi kanyuma mbere y'uko ngiye. Iki se? Nta kuntu wareka nkazajya mba nyine hano, wenda nkigaburira, nkabamo nari Uba mu kurya yihe gusa. nzu? Mu nzu dukodesha. Ujya hehe kw'ibyo bigoye? Aya mbese man, ubu ngende man? Genda man, genda. Man, naribe man. Urabona kariya kajene man, kandiriye keke karayimaze, none karanyimbije man. Turashize. Ubu ndajya None. hemera. Ewe, sinkomange ku iki gipangu ndebe ko barama n'akazi ko mu rugo ra, ko nta muntu w'umugabo wo kujya gukora akazi ko mu rugo mwana. Kakajama kandiriye keke karanje karanyirukana man, ngende man. Nubwo kanyumva ubu kanandyamye, ndagaswa. Nta kundi man, kandi si ubu njye kundegera. Aha, turashize. Numvise ngo Noneho. ku ndege, numvise ngo ku ndege nshobora kuhabona ikiyede, ko narumvise ako narebe mpe kujya ku ndege tu narebe ako man. Uranyirukanye man burundu, na keke yanjye uriye man, zaragusatuye man. Jesus! Jesus! Byanzera uyu munsi iyi ndege turayivaho. Ababosi banze kuza gufata abantu, ibintu byakomeye. Uyu munsi ni umuntu noneho araburara, ikiyede cyabuze. Basi byibuze habure nuza gushaka abakarani, na kuko umuntu yapfa kugatumika. Igitiyo cyanjye gishaje gikoresheje rimwe gusa, ni ibibazo, ni ibibazo. Ababosi ntibagire ba Ah. Meze bite gafu? Byawe wowe n'uburoso. Niba neza. Buriya rero hari ikintu umaze kubona buriya muri iyi minsi, umuntu ujya gusara uramureba ukamumenya. Aha turashize noneho. Nurutse hariya ndi kukureba, mbona uri kwivugisha, mise mbona ko ugiye gusa. Ibyo ni ibimenyetso bya mbere bigaragaza umuntu ugiye gusa. Ibyo ni ibimenyetso bya mbere bigaragaza umuntu ugiye Urukuzi gusa. ko wasaze bya nyabyo. Nurutse hariya ndi kubona uri kwivugisha, uri kwivugisha. Ubona ko Ukubona byakomeye. utagiye gusarama. Ubona ko byakomeye. None se iyi Indege ubu nyimazeho amasaha 4. Amasaha 4 Nta ntabwo wari mubosi nta n'uwari wakamuka ngo ambaze ngo bite byawe ngo kuri aho ngaho. Ko buriya- Habe n'umumere uri gushaka umuntu umutwaza utuntu. Nakigitara nawe nakabuze rwose. Uri kubona ko mfite igitiyo gito. Igitiyo gishya, igitiyo Nabuze wagira ni icyo kurwa Rwabugiri. Iki gitiyo ni igishya, wagira ni icyo kurwa Rwabugiri. Igitiyo uzi inzu cyubatse. Uzi buriya rero impamvu uri kubona umaze ayo masaha yose nta muntu wari waza kukubaza ngo iki? Buriya bari kubona utari umuprofesiyoneri. N'igitiyo cyanjye mfite. Buriya baravuga ngo Ibikarayi n'ibinuza byose birahari. Nyine baravuga ngo niyo waba umuyede ariko uzaba umuyede warize, professionnel. Aha turashize noneho. Ayahe se? Waba warize amashuri ukaza kwicara no ku ndege? Ubu narayize da, nuko ibitabo byagezeho bikabura. Oya, ntabwo waba warize, ariko buriya ngewe yose uri kureba, buriya ngewe iyi goyiko plaza uba uri kubona, buriya ninjye wari engineer. Turashize noneho. Supervisor. Ukaba uri hano gukora iki? Nyine hari ukuntu umuntu aba yarabaye mu buzima bwiza, urumva, noneho akageraho agakumbura bwa buzima bubi bwa kera yabayemo, akavuga ati: "None reka ngewe njye kwiyibutsa buno buzima, ndebe ibyo ari byo." Ubwo nubwo wabwiyibutsa, uko wabwiyibutsa kose, ushobora kuba ufite amafaranga. Amafaranga yo ndayafite ubu ngubu. Ubu gutya ubu si uzi iki? Niba wenda ntaje ndi Uzana na kwijijisha, 5, uzana nje 5 kuguha hano akazi. ndebe niba nakwiriye. Wakoze iki se? Ngiye kuri umukire mwubake. Uretse kuba umukire, ubundi kanumuze nkubwire, Mwubake. mfite amafaranga, ariko ayo mafaranga Ngaho jya kumpa akazira. Mfite amafaranga, ariko amafaranga mfite ntabwo ari ayo gutagaguza. Ngaho jya kumpa akazira turebe ko nakora, ahubwo njyewe nzi no gukora, boss. Ubu ntaba ndi boss nkaguha akazi, uri gutiyura nk'umuntu urwaye umugongo. Ariko kuki utavuga nk'umuntu ufite ubwonko bwinshi? Sima 8. Ponda sima, nazi ponda, kuzicanga imicanga, amagaraviye byose, kuzibotera nyine. Ubundi njyewe Ahubwo se mwana, utarazana ziriya umva nkubaze mashini. mwana, umva nkubaze. Ahubwo buriya urabona mwana, hari akajene twabanaga, urumva, noneho ako kajene kamaze kundira ibintu byanjye byose, karangije kaba karanyembeje sha. Kaba Karanyirukanye. Umukire nkawe bakwirukana ute? Oya nyine, ni kwa kundi abakire Ushobora baba kubura babana. umutekamutwe. Ni kwa kundi abakire baba Ushobora babana. kubura umutekamutwe. Oya, ntabwo umutekamutwe se yaba asa nanjye. Kwa kundi abakire baba babana, urumva, noneho ugasanga hari ibyo batari kumvikanaho. Se mvuga atari ko ubundi ko nshobora kuba mufite ari inshuti yanjye, ari uko mfite ibiceri, wajya gushaka ukuntu nanjye mbaho nk'umuntu udafite ibiceri, urumva? Yego. Noneho nkareba nyine inshuti n'uza n'abanzi. Ukareba inshuti n'abana. Buriya nundeba gutya, kera nari nzi gutera amarangi, ati hano nihagera n'umubosi uza noneho gufata umukozi hano, ukuntu uza ku indege akambonaho mfite aka kaboro, ahita avuga ati: "Iyi seta iriho abaporofesiyoneri." Wajya uvuga Nanjye neza. ni umuprofesiyoneri, urabona ko ibitiyo mba Nta ndi nabyo. muprofesiyoneri mu bitiyo. Ibikarayi mba Nta muprofesiyoneri mu bitiyo, reba ikigaragaza Ibikarayi mba uri umuyede, uri mbifite. umufundi. Byose ndabikora. Turashize Nyine ndi noneho. umufundi. Ikigaragaza umufundi ufite metero, reba nge aka kametero kaje mu ndege ya konyine, aka kametero kaje mu ndege ya konyine, kugira ngo mve noneho urwego ibintu Ubundi wowe wakoze ikintu? Yewe, oya, nakora ikiyede, sindi umwenjenyeri ngewe. Urebe hano nta no ntabwo nje no gukora, ntabwo ngewe nje no gukora ikiyede sha tuzanagira. Ndege ndakubona. Ko mbona muri Ngewe gusakuza, uva mu bimeze bite? Oya, uriya wimureba nta kintu azi. Ubundi ngewe ukuntu ibintu bimeze, Abosi wanjye. shaka amarangi. Oya, Utera ndashaka amarangi. umuyede, ndashaka umuyede ufite igiti. Uri umwenjeniyeri, gera ku ruhande abayede twikoranire. Ufite agapiki? Mereza Ipiki igitiyo. ndayifite, ndayisize hariya. Iki gitiyo ni njye wakimutije, iki gitiyo ni njye wakimutije. Ariko urasiga amarangi. Byose yewe, buriya Ubwe ngo ni ndi umwenjeniyeri, ngo ni umwenjenyeri. umupente. Kanze nkwereke. Reka mbanze ndabe umukozi, nshaka ko numva muri kunsakuriza. Kanze nkwereke igihe noneho nkubwire kugira wumve noneho njyewe se urumva. Reba iyi goyiko, iyi goyiko. Iyi niyo goyiko? Oya, ndi kukubwira goyiko, goyiko uko uyibona kuriya. Goyiko. Nayikozeho, urumva? Noneho uhita ureba iyi nzu ya paraside iri impande ya goyiko, ni njyewe bahamagaye. Wajya uvuga neza. Noneho urebe iyi etaje 3 yujuje hano mu Rugeshi nshasha. Ninjye wayubatse. Turashize noneho. Ibyo bintu ntabwo bikora akazi. Umujene aba ari kubeshya man. Umu engineer aza ku ndege hano. Man, wareka. Wajya wemera kuri kamanayi, umva, Twese turi umva. gushaka akazi, man. Wowe akazi kawe ni ak'amarangi, ntabwo karagerwa. Ni aka byose bose. Buriya rero kazi nkwereke, sibyo? Ugiye kubaka, sibyo? Kubaka, ugiye kubaka, kazi nkwereke inzu yagiye kubera buriya. Jesus. Mbese bose ubona ko ururenge nk'urwa Ruganzu. Uko nariye cyane. Reba inzu. Uko nariye cyane. Eh, Nyine nijye ukuntu ubu umuntu yaguha akazi wowe. Urabona ukuntu ibintu bimeze, wowe wava mu nta n'ukugoye. Urabona hari ukuntu bajya bubaka inzu tuno Z'inkoko se? Tuno dukwinshi tw'imbwa, nako ni iy'abana. Ngo uyu wamuha akazi. Aso reka tukubaze, ibaho bari koruta? Ibaho. Ko wigize engineer, ibaho bari koruta? Ubundi hari ukuntu Tubwire, hari ukuntu bahita iyo bakujyana. ugiye gukora ibaho uramanza noneho kugira ngo wumve ko jyewe rwose nanize, ugiye nunjyana, uraba ujyanye umukozi w'umuhanga. Urafata ibaho ukuntu barikora, fata umucanga, sibyo? Noneho nurangiza uhite ufata ibipimo bya équerre. Ariko ibyo byose Ufate n'uburebure bwa niveau, urumva? Nurangiza ubikuremo unabikure. Iki kigabo Urahita kiri ubona kwica ibaho pe. ukuntu riraba rimeze. Reka nirebere abakozi. Ibaho Ufite zikaremaze. rubu, ufite metero, Ibi nta byose giti ni ibikoresho. ufite, nta gasuka, nta piki. Iyi ni kamanayi. Uragakoresha. Ako kose njye nahita njya kubizana, hariya hirya birahari. Ugira. Simbuka ujye kubizana, ujyane n'uyu mbere kantu umuncukurira, njye gushyira itiyo Iki ngiki ntabwo y'amazi. najyana nawe. Ntabwo najyana nawe. Niba utaranjyana njyenyine, nta Uzi kibazo. kuvanga amarangi se? Yewe, Eh. nzi kubaka. Turashize Ntabwo noneho. uzi kuvanga amarangi? Byose. Amarangi 10 wayamvangira akavamo irangi rimwe? Sima 8. Aho uvuze amarangi azanye sima. Ikibazo. Bimurabaho. Ikibazo cyawe. Bose uyu mwana, uyu nguyu. Amarangi na sima bihuriye. Uyu wa Amerika. Uyu nta bwenge azi, Uyu nguyu azi ubwenge. Inzu yubatse ihita. Wowe bugumye aho, hari undi muntu uza kuza kugutora w'amarangi. Mbese Reka. bose aka kanya usiga bose. None ko nta bikoresho ufite, kandi ngo barakubwira amarangi, Aya, ngo wowe reka sima manayi. 10, sima 10 se? Nyamara ujyanye ntabwo wakwicuza. Oya, wowe reka manayi. Ngaho upima hano umbwire afite kangahe. Aha 11. 11. Bibaho 11 baho. Ibyo bibaho. Afite 11 bose. La tête vide, la tête vide. Uyu nguyu. Agasukura, urabona agasuka. Hano nagabitse hano kwa murukora. Reka njyane n'uyu We, mupeti. Gicucu, sigara we. Kubona afite n'inzara. Sigara we. Bose, icyo nzi cy'uwo muntu ujyanye ari uwo wicuza. Oya, nabi ndamukata. Oya, nako nkata. None iyo ukora nabi singukata. Urankata ni kuri. Ntari bishajyana n'ubundi. Tugende bose, Ibishyimbo tugende. bakurinze imisozi sha bose. Ihangane nawe, y'ingaruka ndaza kugutora. Nta kibazo sha bose. Cyangwa uba ubagara aho nyine, ubwo ndaza. God have mercy upon us. Kuri bose ntabwo bigusa. Wabaga yawe se akazi ushaka? Wajyana uwo nguwo si bose. Yemera ngize gutya baranyirukanye, iki n'ubu bose aragiye man. Sha, iyi minsi yo ni mibi, ndagaswe.